Ese ko leta twayisabye ngo ivane abatindi muri karitsiye yacu, buriya barimo barapfukira hano, basanga ari ubuceri bwa veni bari gufata. Rero kanze ngireyo ndebe aka kajagari ubundi twagashakaga muri karitsiye yacu. Ese mwana, y'amafaranga yanjye urayaba, ntabwo yamba? Njyewe nakubwiye ikintu nayakoresheje, kandi azagaruka muri kiriya cyumweru. Agaruka, ya mafaranga ndashaka uyu munsi, ntabwo nabara gusa kabiri kubera wowe mwana. Shamukoma. Kigali, mwana. Genda kumva, kandi amafaranga nagaruka tuzayagabana. Urayama se, ntabwo yamba? Uyu munsi ntabwo uri buyabone, aho uzayabona muri kiriya cyumweru. Ese wabirarira? Wumva nshaka amafaranga man, nshaka amafaranga bro. Kagukome nta n'imbaraga. Nshaka amafaranga. Wumve Amafaranga bro, amafaranga. Amafaranga niba uyashaka se uragira nyabyara? Araboneka, nagaboneka. Uragira nyabyara se? Oya, amafaranga urabona mwana, amafaranga urabona, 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 urabona nuko. Kandi buno twaserera. Urabona, urabona. Kandi buno twaserera. Urabona. Jyewe wemeza. Urabona, urabona, wemeza ubibona. urabona, mwana. Umukuzeho na burundu uhita ubyemera, ukuzeho uhita unabyemera. Oya, oya, mwana. Amafaranga urayama, amafaranga urayama. Uyu munsi ntayibona. Amafaranga urayama. Jesus is Lord. Urahita mbakubita, urahita mbakubita. Amafaranga urayama mwana. Yewe, nkukubita uhita unayabura, nkukubita uhita unayabura. Amafaranga urayama mwana. Wapi mwana? Umva se. Kubita ngo mugende ku munwa. Funga. Amafaranga, amafaranga mwana. Jesus is Lord. Wapi mwana? Umva se. Kandi buno nabakubita mutanayabura. Muniga, muniga ubona. Wapi amafaranga mwana? Ni gute gute? Amafaranga. Aba batindi baracyakomeje ra, siko tutabaye baza kwicana. Amafaranga urazana nabi, niko imikino irimo. Amafaranga urayazana, amafaranga urayazana mwana. Amafaranga urayazana mwana. Amafaranga N'abatindi mwe nimutuze. Amafaranga urayama mwana. Twakoreye amafaranga. Oya, wapi mwana, amafaranga urayama. Oya, ushaka utabishaka, amafaranga urayama. Turuvaye impande y'igipangu cyanjye. Amafaranga urayama mwana. Biti byanyu. Amafaranga urayama mwana. Mwareka se Uko wagira ngo tugasobanura, mwareka tugasobanura. Nakumikaho, nakumikaho. Mwareka tugasobanura. Ikihe kibazo? Usobanura, usobanura. Mureke kurwana ariko. Aratanu ukuntu ibintu bimeze, twakoreye amafaranga. Usibye niwo mukiriya, usibye n'iki, niyo haza polisi, niyo haza abasirikare, amafaranga urayama yo kuyama yama. Rata njye ndimo kumusobanurira ahantu, ndimo kumusobanurira ahantu amafaranga yanjye. Njye ntabwo. Ese ni ibiki byatumye Aya mafaranga mutera urayama urugo mwana. rwanjye? Ni iki muri gupfa? Oya, amafaranga urayama mwana. Njye reka musobanurire, kuko ratanga amafaranga ahantu twayashoye ntabimusobanurire. Narayashoye, ndindiriye kagaruka ibintu bigakemuka. Iyo nguyu ndimo kumusobanura ntarimo kubyumva, arimo gushaka kurwana. Mutuze mama. Amafaranga urayama mwana. Ubundi abatindi igihe mwapfira Amafaranga urayama mwana. amafaranga, mutuze mama. Abatindi igihe mwapfira amafaranga, uburungurungu muri gupfa nibwo bwatuma mwicanira imbere y'igipangu cyanjye. Okay, amafaranga yaduhe, urupfu rwenda ukureho. Muri iyi karitsiye yacu ntago dushaka inda. Akira shaka. Rero no mu cyenda gaswe muti wa mukose kuri miliyoni 2, nanze kandi na sheke byibuze ubwo urabona kwica birarangiye. Miliyoni 2? What? Ayé mi, tèmi bá mi. Nabemerewe none mushake mwica. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ìwọ là ń lọ ènìyàn.